nkuko mubizi mureba kure kandi muranatekereza. Yeah. Agaseke kamakuru tugapfundure muri ibyo uzi n'ibyo utazi ni kuri twe. Hano kuri Instagram, kuri Twitter, kuri WhatsApp, kuri he byose hari train ivuga ko trapish yageze mu bapaster. Ibyo yavuga gute? Ndavuga ko abapasteri batakiri muri bya n'iby'imyuka byabo bavuga ngo iriri hararara siri siri. Ubu ngubu wasigaye bibera muri iskripa. Iskripa. Ndavuga ko hari video iri gutraininga cyane kuri Instagram, Twitter, YouTube ivuga ko umupasteri ngo asigaye akoramo inda z'abantu. Mu gukora inda z'abantu si ibyo gusa, ahubwo bavuze ko Trapish sibyo gusa biri kuvuga ko Trapish ishobora kuba yaje mu bapasteri ikava mu bahanzi. Ish Kevin ashobora kuba yavukiye mu muhanzi mu mupasteri kubera ko imvuga ari gukoresha hari akoramo amade y'abantu ari muri Ish Kripa tukabona imvuyemo. Umupasteri avuga Kripa tukabona irinaza. Ese ni imyuka cyangwa ni ibindi bintu? Kabajije abaturage basanzwe babona abapasiteri bajya mu myuka batubwira ko nta mwuka ukora kuriya. Biriya biri kuvugwa ko ahubwo uri umupasiteri utamenya ahubwo ibiri kumukoresha, kuko nta mupasiteri ujya mu mwuka ngo avuge zirandimi. Zirandimi ntiwamenya niba ari z'Abaheburayo cyangwa se ari z'Abagiriki. Indimi ziri hariya ziri gutreninga cyane, kuko ntiwamenya uri umupasiteri indimi yakoresheje ari kuvuga bira bintu. Ish Kevin aho ari inkuru yamugezeho agahapi afite karahagije ku ijambo yizaniye ci Kripa kamaje kugira mu bapasiteri. Ibyo ni ibintu tutigeze tutabona tubona mbere na mbere hose ibintu bije 2024. Turibaza ngo noneho 2050 bizabimeza bite? Muri 2050 ndakeka aribwo aba pasteur none bazaba bari kuvuga ngo element ele kri ubu ngubu Imana iguhaye inzu, cyangwa se bakavuga ngo DJ Phil Peter ubundi akavuga ati Imana igukijije uburwayi. Ndabona ari byo biri hiti umuziki urimo uraganza ukagira no mu bapasteri. Ura mu pasteur nitwahamya neza niba atari kumva indirimbo cyashya yasohotse ya Ambo Jizo, ahubwo bari kuyiga ukuntu agiye kwitraininga cyane mu rusengero. Avuga ko Imana ari impano yamwihereye yo gusubiramo ibijyanye na Ambo Jizo, kuko Ambo Jizo yakoze comeback irenze cyane. Sinkeka ko itari bugiye no mu bapasteri no mu subu twavuga ko iri bugiye no mu ministry sha, kuko ibintu bya music cyane byakoze akandi kantu mu akandi ibintu bya music byakoze akandi gashya mu bantu birimo birinjira mu muntu atanabishaka. Hari ya nk'abantu tunonosora cyane duhita twumva ko ura mu pasteri ashobora kuba akunda Ish Kevin cyane ku buryo atazi no kwikontra no mu rusengero yiruka akavuga ngo Ish Kripa. Niyo mpamvu ariko niyo mpamvu twaje no gusanga ibintu bya entertainment ngo imagine no kugira mu bapadiri. Ejo mu bapadiri agira atya ari gusoma Ikorowani. Ikorowani ni y'abapadiri ni y'abaki. Ari gusoma intuza. Korowani ni y'abisilamu. Ya umupadiri ari gusoma misa. Tujye kumva twumva aravuze ati umuntu bita Kisiziyasi ngamaje kuzamuka muri Junior Gitiriyasi nuko abijyana muri iyo njya. Ibyo wigeze ubibona? Ibyo byo sinabitindaho cyane, sinabibonye cyane, ariko ibyo icyo turi kubona cyane ibintu bijyanye na music biri kwinjira mu bantu cyane n'utabishaka. Ejo bundi biravugwa ko hari umusaza wibese akaze avuga ngo ya ndirimbo ya Kisiziyasi yahitinze cyane, tukajya kumva mu makuru bacishije iyi ndirimbo ya Kisiziyasi yakunzwe cyane bita Inana. Umusaza wagiyeho ngo Inana ese waje tugakina iby'abana teto teto fasha nanjye ndi Inana. Uyu musaza ufite iminkanyari ndetse n'imvi
tinawe ni inani. Ibyo nitwabitindaho cyane kuko n'ubundi mu bisanzwe na musaza ukemera ko ashaje. Uramwita umusaza akakubaza ati se ndi umusaza ndi so waso cyangwa ndi so wanyo. Cha byo ibyo byo ni ibintu biri utatindaho cyane kuko nta musaza ukemera ko yashaje uko mu minsi iri imbere ahubwo tuzasanga basaza batakihari kuko hari imvugo iri kuvuga ngo saza ni mu mutwe ya dukeneye ivugurura mu basaza dukeneye ivugurura mu pasteur ibintu bya creeper bikure wapi reka iki kiganiro tube tugisubikiye angaha ushaka kudushyigikira kudusupportinga ni kuri Boom TV show tugakomeza nta kindi nabwira abadukurikiye mwadufasha mukajya kuri YouTube yacu mugakora subscribe share comment wandi mukadutera ingabo mu bitugu nkaba mukoze ibyishimo kubibaha ni itegeko kuri twe kandi mukabona ibintu bizima bibanyura bibakorera umunsi murakoze cyane cyane yari ngiye byuzi nibyo utazi tubageza amakuru mu Kinyarwanda thanks.